Amahembe yampamagara, Yesu niwe uzampamagara. Tekosibiria helesana mbere goria sai, nta n'isasu ryampamagara, Yesu niwe uzampamagara. Tandukanya umwuka w'Imana no kwerekwa no guhanura, sibyo? Kuko umwuka w'Imana arangirira mu guhanura yaba ari muto. Abanyumvise amen. Tandukanya kugira umwuka w'Imana umutandukanye no kumva umuntu akubwiye ngo iravuze, sibyo? Kuko umwuka w'Imana ntagendana n'impano gusa, agendana n'imbuto ze. Batangira kwiga imyambarire yaba mu isi, bararimba koko, baca mu mubiri ariko badakeye mu mwuka. Imana irumirwa. Batangira bisiga za mukarago, hano baba ibyatsi, aha baba ubururu, aha baba umukara, bamera nk'udukororombya. Yezebeli arabwira ati nimujya mu birori, mujya muryoshya, mu gitondo mwambara imikenyero, nijoro mujye muri resebusiyo mwambara amakanzu asatuye. Ni Yezebeli wazanye impinduka mu itorero. Imbogamizi ya mbere ituma ab'itorero babyutswa ariko ntibabyuke, imbogamizi ya mbere ni uko Satani yazanye isi mu itorero. Yazanye isi mu itorero, nabivuze uko Yezebeli yazanye ibyaha by'Abasidonikazi muri Isiraheli. Muri uku kuzana isi mu itorero hari utuntu Yesu yamishuriyemo nka dutatu. Icya mbere ni uguhuza agakiza n'iterambere. Kubera rero umwuka yabaye nk'uzimijwe mu bantu, apana mu itorero kuko itorero ni rizima, yabaye nk'uzimya uzi, bamutwikirije ikintu kimeze nk'igitwikirizo, dusigarana gushaka impano ariko imbuto zirabura. Nkaba nakishimira kubwiriza cyane no kugira izina rikomeye mu gihugu, nkamenyekana mu isi, nkaba umusitari, ariko imbuto ntazo. Tukishimira gukora ibiterane bikomeye, tukagira itorero ryiza cyangwa idini ryiza, ariko Yesu adahari. Reka mbabwire itorero, niba abantu babaga mu nzu y'Imana bazi uko Imana ivuga, bazi uko ikora, bazi amategeko n'amabwiriza byayo, babaye imigwire ntibasohoka, bagumamo, bagumyemo. Ntabwo bashaka gusohoka bajya ko ibintu bya Yesu bamwifotorejeho amaserifi bakabona birarya. Asundi wamuvaho ukajya hehe wowe, ko nabonye bisigaye bigaburira n'abantu. Muraza ati haleluya haleluya mana haleluya haleluya. Ko abantu biyegeranyije na Yesu tugira ngo ni we, kandi ari serifi bafashe gusa. Birabagaburira babigira akazi, kandi Yesu bataziranye. Adapari ivuze ngo turababahoreye mugenda mu harimo hano baba n'ubundi bana. Uko n'ubundi ejo bundi muri Covid hari uwayifasha ayishyira muri teremusi. Utinda ujijisha idini, ubundi idini urubeshya ko ukijijwe rikakubeshya ko ujya mu ijuru. Uhageze barimo barabyina, bambari babyina n'abayimana ya Isiraheli babyina, wavuga uti mbega idini ryafashijwe we, mbega idini riri mu murongo mwiza, amatara ahari, bateguye ibiterane bikomeye, wavuga uti abantu ni abakirisitu. Imbogamizi ya kabiri Eliya yagize ni umugore wiganye iby'abarokore. Hari ibintu bigera kuri 8 cyangwa 9 Imana yamishuriye muri iyi nkuru cyangwa se muri isanganyamatsiko y'iyi nkuru dukwiriye gutekerezaho. Ninde uri kubwirwa kubyuka? Imana ihabwe icyubahiro muri Kristo Yesu. Haleluya. Nitwa Joseline Mukatete, ndi umukobwa, ndi umukristo wo mu itorero rya Gatenga, Paruwasi ya Gatenga, ururembo rw'umujyi wa Kigali. Dushimiye Imana kubw'umurariko wayo mwiza muri uyu mugoroba. Imana yakoze kuturarika muri iri teraniro, yagize neza kuduha ubuzima twese. Amen. Turashimira Korali Gahogo yateguye iki giterane kugira ngo tuzataramire Imana. Korali Gahogo, Imana ibaha umugisha kandi ni ku bufatanye n'itorero. Ndashimira umushumba ko mwongeye kungirira icyizere mukongera kundarika mu mazina menshi y'abavugabutumwa bari muri iki gihugu kandi bakomeye, bafite n'amazina akomeye. Imana ikambanyuramo mukandarika. Mushumba, Imana ibaha umugisha, mwarakoze. Korali Gahogo mwarakoze cyane. Perezida wa Korali Gahogo, Imana imuhe umugisha kubwo kuntekerezaho. Ndabizi ko korali mwese muba mwabiganiriyeho kugira ngo tuzaze. Torero rya Gahogo mwese, Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu. Nari mvuze ngo Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu. Biranejeje kubabona imbere ya Yesu, ukuntu muri mwiteguye kumva Yesu. Biranejeje cyane. Mwuka Wera aze kumba hafi, agende yuzuza muri ya myanya iri mu busa ikeneyemo kumva ibintu bingana na Yesu. Haleluya. Mwuka Wera niwe uzi kuzana ibintu bingana na Yesu akabishyira mu mutima w'umuntu. Ibyo rero ni umurimo we kandi ndamwizeye ko ari kumwe natwe. Reka dusome ijambo ry'Imana, igitabo cya mbere cyitwa Abami, Abami ba mbere, cyangwa igitabo cy'Abami, igitabo cy'Abami cya mbere. Turasoma igice cya 19 umurongo wa 7. Igitabo cya mbere cy'Abami 19 umurongo wa 7. Igitabo cya mbere cy'Abami umurongo wa 7 haravuze ngo: Marayika w'Uwiteka agaruka ubwa kabiri amukoraho, aramubwira ati: byuka urye, kuko urugendo ari runini rugukomereye. Nuko arabyuka ararya aranywa, iyo nda ayigendera iminsi 40 n'amajoro 40, agera i Horebu ku musozi w'Imana. Amen. Dusome mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo igice cya 4 umurongo wa 4. Turasoma ahantu hatari henshi ariko tuze gusobanura uko Umwuka Wera yaduhaye gusobanura aya magambo. Matayo ubutumwa bwiza igice cya 4 umurongo wa 4. Ariko dushatse twahera ku murongo wa mbere kugira ngo twumve neza message. Haravuze ngo: maze Yesu ajyanwa n'Umwuka mu butayu kugeragezwa n'umwanzi. Amaze iminsi 40 n'amajoro 40 atarya, abona gusonza. Umushukanyi aramwegera aramubwira ati: niba uri umwana w'Imana, bwira aya mabuye ahinduke imitsima. Aramusubiza ati: handitswe ngo umuntu ntatungwa n'umutsima gusa, ahubwo atungwa n'amagambo yose ava mu kanwa k'Imana. Amen. Yohana 4:14 naho turahasoma, tuze gusoreza ahandi hamwe ndi bubabwire. Ndabizi ko Umwuka Wera ari bumfashe kubisobanura ko Imana ishaka ko tubyumva. Yohana 4:14 duhere kuri 13 nabwo nta kibazo. Yohana 4:13 haravuze ngo: Yesu aramusubiza ati: umuntu wese unywa aya mazi azongera kugira inyota, ariko unywa amazi nzamuha ntazagira inyota rwose iteka ryose, ahubwo amazi nzamuha azamuhindukiriramo isoko y'amazi adudubiza kugeza mu bugingo buhoraho. Amen. Dusoreze mu rwandiko rwa mbere Petero yanditse igice cya 5, turahera ku murongo 8. Urwandiko rwa mbere rwa Petero igice cya 5 umurongo wa 8. Urwandiko rwa mbere rwa Petero igice cya 5 umurongo wa 8. Haravuze ngo: mwirinde ibisindisha mube maso, kuko umurezi wanyu Satani azerera nk'intare yivuga ashaka uwaconshomera. Mumurwanye mushikamye kandi mufite kwizera gukomeye, muzi yuko bene data bari mu isi muhuje imibabaro, kandi Imana igira ubuntu bwose yabahamagariye ubwiza bwayo buhoraho buri muri Kristo. Izabatunganya rwose ubwayo, ibakomeze, ibongerera imbaraga nimumabara kubabazwa akanya gato. Amen. Twese amen. Nari kuririmba indirimbo ivuga ngo mugenzi uragana mu ijuru ujye utumbira Yesu, azakuyobora amahoro ujye umuhanga amaso. Hari naho yavuze ngo iyi nzira itagaragara habaye mu kabwibwi, ngo Yesu ajya avuga ngo ndi kumwe nawe ntumukureho amaso. Araririmba arabanga urupfu kandi nirushaka uwarwo ujye utumbira Yesu, ukomeze inzira ifunganye ntumukureho amaso. Abari kumwe na Yesu haleluya. Iyo yo ngo turayiririmbye birarangiye kubera umwanya, gihe, kandi mfite ibintu byinshi Yesu yamaye kubabwira muri uyu mugoroba. Gahogo Week yateguye insanganyamatsiko iri mu gitabo cya mbere cy'Abami igice cya 19 umurongo wa 7 ivuga ngo byukurye kandi unywe kuko urugendo ari rurerure ruranagukomereye. Ninde ubwirwa? Hari ibintu bigera kuri 8 cyangwa 9 Imana yamishuriye muri iyi nkuru cyangwa se muri isanganyamatsiko y'iyi nkuru dukwiriye gutekerezaho. Ninde uri kubwirwa kubyuka? Kandi habyuka uwari uryamye, habyuka uwari usinziriye. Hanyuma naje kwibaza, nibaza igihe umuntu ashobora gusinzira ariko yisinziririje. Murabyumvise? Niba hari ikintu kigora ni ukukangura umuntu wisinzirije. Niba hari ikintu kivuna ni ugukangura umuntu wisinzirije. Ariko niba hari n'ikintu cyoroha ni ugukangura umuntu wasinziriye akamariramo. Ubwo aho hagati habiri mu bisinzirije n'abasinziriye bakamariramo, twese iri jambo riratureba. Hari abisinzirije bumvishe inkuru zibabwira ngo nimubyuke murye munywe kuko urugendo rubakomereye, baravuga ngo ntacyo bidutwaye. By'uru rugendo se ko tubizi, ko tubimazemo igihe kirekire, dufite experience, igihe tuzashakira tuzabyuka. Ntibamenye amakuru ko hari ibibategereje imbere bikwiriye gutuma babyuka bagashyiramo imbaraga bagakomeza urugendo. Abo barisinzirije. Hari n'abasinziriye ibitotsi byinshi baragona bibagirwa ko iyi nzira igikomeje. Ariko itangazo nakunze Yesu yaje arakomanga ngo yewe usinziriye byuka urye kandi unywe kuko urugendo rurakomeje kandi ruragukomereye. Turashimira Yesu washyizeho iyi gahunda yo kubyuka. Se turamukomera amashyi bikunde. Amen. Ninde ubwirwa ngo abyuke? Ni Eliya. Eliya umugabo w'igitangaza, Yakobo yaramwanditse haravuga ngo Eliya yari umuntu umeze nkatwe. Eliya yari umuntu umeze nkatwe mw'abapapa mwe bari hano. Ariko iyo nsomye ibiranga Eliya nsanga atameze nkatwe mu isi y'umubiri, icyo akora mu isi y'umwuka kubwo kwizera Eliya ameze nkatwe. Ariko mu isi y'ibigaragara Eliya ntameze nkamwe mw'abagabo, ntameze nkamwe. Icya mbere nta myenda agira yambara. Niba mwarasomye amateka ya Eliya ngo yagira bamugaragazaga nk'umugabo ufite imuhemwe, ngo wambara umushumi, ngo yambaraga uruhu, ibiryo yaryaga ngo byari inzige, mwebwe murya umuceri na mayoneze n'ifiriti. Ntiyagiraga harara, ntiyagiraga inzu Eliya, ntiyagiraga imodoka nk'izo muparitse hano hanze, nta n'ifarashi. Bibiliya ntigaragaza, imugaragaza nk'impunzi yaturutse itishubi, mwe muri abaturage b'igihugu. Ntahahuriye natwe mu by'umubiri, ariko mu by'umwuka kubwo kwizera. We yari umugabo w'igitangaza, umugabo wakoze ibintu 7 bikomeye. Hari ibyo nasomye biranangaza. Umunsi umwe ngo Ahabu yamutumyeho aramubwira ngo ndagushaka, ngwino ndebe unyitabe. Ndamutumaho abasirikare 50. Arabwira ngo ndagutera ubwoba uzunde. Eliya abwira aba bantu arababwira ngo niba ndi umuntu w'Imana koko, umuriro nuturuke mu ijuru batwike mushye mushire. Imana ngiramwumva, umuriro uturuka mu ijuru barapfa. Ahabu ngo yohereza abandi 50, nabo ngasaba Imana yohereza umuriro. Uwa nyuma azi ubwenge aramubwira ngo muntu w'Imana, Niba nkugiriyeho umugisha, amagara yanjye ntakirira imbere yawe. Databuja araguhamagaye. Turabizi ko abambere umuriro wabatwitse n'abakabiri, ariko twe tukugireho umugisha. Ngere y'Uwiteka aramubwira ngo emera ujyane nabo. Uwo mugabo ntasanzwe. Eliya yaryamye ku ntumbi y'umwana w'umupfakazi wari umaze gupfa uwo mwanya i Sarefati. Wa mwana w'umupfakazi ngamuryamaho ngo yinginge Imana, arayibwira ngo Mana ndakwinginze kubw'imbabazi zawe zura uyu mwana. Wewe wari wamuzura? Icya gatatu, Eliya yari umuntu nkatwe. Reka icya gatatu, yahagaze muri système y'imvura. Abize cycle de l'eau muri geography kera twize uburyo imvura yirema, habaho za condensation, hakabaho za evaporation, bya bintu ukuntu izuba riza mu kiyaga bigatanga evaporation. Ibyo bintu murabizi ukuntu twabyiza, abagize umugisha wo kwiga muzi ukuntu imvura ibaho. Eliya yahagaze hagati y'izuba n'amazi, aravuga ngo njyewe Eliya umuntu w'Imana ndategetse uhereye none système ndayihagaritse. Ni Eliya turi kuvuga, wa wundi babwiye ngo nabyuke arye anywe akomeze urugendo kuko rugize gute. Ahagarara hagati y'izuba, agahagarara hagati y'amazi, akayabwira ngo nta evaporation nkeneye. Umuntu w'Imana ndavuze ngo imvura ntizongere kugwa. Ijuru rikamwitaba, Imana ikubaha icyemezo cye, imvura igahagarara imyaka 3 n'amezi. Wowe uzayihagarika n'amasegonda 2. Abaje gusenga amen. Se muri hano, Eliya ni umugabo ufata umwitero we, ufata esharupe ye, afata umwitero we akawurambura hejuru y'amazi, amazi akavanga. Umugabo udasanzwe ageze hano amazi akamwitaba. Uzajye kuri Nyabarongo hari ubikore. Ibintu rero Umwuka Wera yamhishuriye tugomba kuganira muri iri jambo birakomeye. Abaje gusenga haleluya, abataramiye Imana haleluya. Eliya yagize ikibazo kirimo ibintu bikurikira. Yagize ikibazo cyo kuba ku ngoma y'umugabo wari umukirisitu waguye witwa Ahabu, Umwisiraheli w'umugwire uzi Imana, ufite igitabo cy'amabwiriza, amategeko ya Mose yose arayazi, azi Imana ya Isiraheli. Ni umwe mu bagabanye ku migisha ya Isiraheli, azi ibibuzwa, ibikwiriye n'ibidakwiriye. Umwisiraheli waguye wica ibyazi. Abaje gusenga haleluya. Senga mwandakariye, turimo turakundana haleluya. Ariko niko twamenye ko mufashwa mutuje, yego, kandi nabyo ni byiza. Nababwiye ngo niba hari ikintu kigoye ni ukubyutsa umuntu wisinzirije. Imbogamizi ya mbere Eliya yagize ni ukuba mu gihugu, ni ukuba ahantu yari yizeye ko Imana iba, agasanga bosi waho ni umugwire. Ikintu cyanyeretse ko Ahabu yari azi Imana, umunsi Eliya Imana imumutuma ikamubwira ngo wamenye amaraso ya Naboti, aho imbwa zarigatiye amaraso ya Naboti niho zizarigatira yawe. Yesu akora amasengesho abwira Imana ati njye nawe turaziranye nubwo ndi Umwisiraheli w'umugwire. Ngahita asenga, ngahita yambara ibigunira. Imana ibwira Eliya iti subirayo, ntureba ko yica ibyazi, ntureba ubwo aciye bugufi ntibizaba kuri we, bizaba kube, ariko na Yezebeli sinzamubabarira. Iyo ni imbogamizi ya mbere yo kuba ahantu hari bosi w'umugwire. Isi ni mwimyoza, ndamenya ko hari abantu ndi kumva ndi bumenye ko kinjiye, ko ntikinjiye. Icya kabiri, imbogamizi ya kabiri Eliya yagize imbogamizi y'umugore w'umupagani witwa Yezebeli wiganye ibyo abakristo bakora. Yezebeli ngo yaje muri Isiraheli yari umusidonikazi, araza akopera imbyino, akopera byose, Akopera ibitambara, akopera rumbiya, arakopera, areba uko abarokore babaho, arabyigana, akora copy and paste, arabanga ibyo bakoreraga Imana, ndabikorera Imana zanjye. Iyo ni imbogamizi ya kabiri. Ubonye Yezebeli abyina n'abatambyi, wavuga uti abatambyi barujujwe n'ukuri kwera. Ubumvise bahogoza bati wahamba nati siyabonga, siyabonga Jesu, ya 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 ya. Bashaka abacuranzi beza babyize, bazi gufata note neza, abaririmbyi niyo twababuze turabagura, ariko bakadufasha kubikora neza. Yezebeli aravuga ati nanjye nzabashaka bazi guhogoza, amfitiye byinshi. Aravuga ati kandi mwebwe ntimuzakorera ubuntu, dore idini ryarabahirimbije, nzajya mbahemba. 850 baramuyoboka, bakora ibisa nk'ibyo bakoraga mu nzu y'Imana. Uhageze barimo barabyina, bari babyina n'abayimana ya Isiraheli babyina. Wavuga uti mbega idini ryafashijwe we, mbega idini riri mu murongo mwiza, amatara ahari, bateguye ibiterane bikomeye. Wavuga uti abo bantu ni abakirisitu. Imbogamizi ya kabiri Eliya yagize ni umugore wiganye iby'abarokore. Abaje gusenga haleluya. Imbogamizi ya gatatu, niba abantu babaga mu nzu y'Imana bazi uko Imana ivuga, bazi uko ikora, bazi amategeko n'amabwiriza byayo, babaye imigwire ntibasohoka bagumamo. 850 bagumyemo, ntabwo bashaka gusohoka bajya ko ibintu bya Yesu bamwifotorejeho amaserifi bakabona birarya. Wamuvaho ukajya hehe wowe ko nabonye bisigaye bigaburira n'abantu. Muraza ati haleluya haleluya mana haleluya haleluya, tikambara ikamugaburira. Ku bantu biyegeranyije na Yesu tugira ngo niwe, kandi ari serifi bafashe gusa. Birabagaburira rero, ama YouTube n'ibindi birabagaburira, babigira akazi, kandi Yesu bataziranye. Ntibasohoka, ntibanagumyemo, ntibanashaka no gusa na Yesu. Niba hari ikintu kibi gikomeye, niba hari ikintu kibi gikomeye, ni ukubona umuhanuzi wo mu gihe cya Eliya wari uzi Imana ku ngoma ya Ahabu asa n'uhanura ibisa n'iby'Imana yakavuze. Niba hari imbogamizi ikomeye Abisiraheli bahuye nayo, ni uguhura n'aba bahanuzi akubwira ati nkuviriyeyo sha, harya uri umugabo cyangwa uri umugore, harya uri umukobwa cyangwa uri umumama, iravuze ngo uriya mugabo mubana ntabwo ari uwawe, Imana igufitiye akandi kajene kavuga ngo bisa n'ibyo yagakwiriye kuvuga kandi atari byo. Iyo ni imbogamizi ikomeye Eliya yahuye nayo. Imbogamizi ya gatanu Eliya yahuye nayo ni izo mbaraga zose zagiriye zitwikira n'abitwa ko ari abakozi b'Imana, barazimira, barabura, kugeza igihe yabwiriye Imana ngo ni njye njyenyine usigaye. Ikiruta ikindi kirakimira nyine, ariko turashimira Imana. Mumfashe dukomere Imana amashyi menshi, amashyi menshi kwa Yesu, haleluya, amashyi menshi kwa Yesu, haleluya. Ngo yiyumvamo kujya kureba umwami, aramubwira ngo nkurikije ukuntu twabanaga n'Imana si uko twari tumeze, henga ngira icyo nkora gikorera Imana. Ngaragenda abwira umwami aha, aramubwira ngo ntitaye ku nzara izamara igihe kinini muri iki gihugu, ntitaye ko nanjye ishobora kungiraho ingaruka, njyewe eri umuntu w'Imana ndategetse imyaka izamare izaba 3 n'amezi 6 imvura itongeye kugwa, duca agasuzuguro. Niba hari ikintu kibi gitera ibyaha, Ni umurengwe. Abaje gusenga amen. Niba hari ikintu kibi gitera ibyaha, gihamagara ibyaha kikabirembuza, ni gariderobe zuzuyemo imyenda, n'imiceri yuzuyemo, ariko nabyo ni byiza. Ariko abazi Imana yabo bagira imbaraga zibakomeza mu gihe bihari, n'imbaraga zibakomeza mu gihe bidahari. Numva hari abantu banyumvise. Eliya abwira Imana, arayibwira ngo Mana, njyewe umuntu wawe ndabivuze. Imana iramubwira ngo ndabizi ko ibyo uhanuye bishobora kuzakugiraho ingaruka, ihute ugiye ku kagezi Kerete, hanyuma nigakama nzagushakira n'ubundi buryo, kuko uri umuntu wanjye wahagaze mu mwanya wanjye. Undi hari abantu bajya bahagarara mu mwanya w'Imana bakayishimira ahayibabaza. Hari undi muhungu washimiye Imana ahayibabaza witwa Nifene yako, ndabakunda Mana. Haleluya, haleluya. Ngo yabonye umumowabokazi aje mu iteraniro ry'Abisiraheli igihe bari mu kibaya cy'Imowabu, Balamu na Baraki baje kuvuma ngo birabananira. Baraki agira inama Balamu, aramubwira ngo ndabizi bari abantu nta kindi kintu cyabateranya n'Imana uretse ibyaha. Barananiye kubavuma, ariko reka dushakishe izindi strategy turebe ko twabashobora tukabateranya n'Imana. Imana irabizi ko ugeze ku kigero inzara yazi wawe ntuyiveho. Imana irabizi ko ugeze ku kigero bashobora no kukwirukana mu kazi ntuhave, ntuyiveho. Satani rero aza akandi kantu yakoramo akaguteranya n'Imana. Feniyasi ngabona umumowabokazi n'Umwisiraheli binjiye, aravuga ngo ngiye gukora akantu nubwo Mose atantumye. Abaje gusenga haleluya. Ngafata icumu, ngo yagiye mu ihema rye, ngafata icumu, ngaraza asanga bari mu byabo, ngarabatikura, arahinguranya, arasohoka ati nge ndi umukristo nzahora ndiwe mu bintu byose ngeze kugupfa, nge ndi umukristo mpora mbihamya nawe igihugu. Hagira umupianiste uza hano, ariko ngwino. Imana imbwira Mose, iramubwira ngo yewe Mose we, hari umuhungu ukoze akantu mu ihema, aranejeje Feniyasi, atumye uburakari bwanjye buva mu Bisiraheli. Genda umbwirire Feniyasi ibi bintu bibiri. Abaje gusenga haleluya. Aramubwira ngo mbwirira Feniyasi iki, umukore mu ntoki umubwire ngo urakoze Feniyasi, utumye uburakari bwanjye buva ku Bisiraheli. Felicitation Feniyasi we, uranesheje. Uranesheje Feniyasi. Imubwira ibintu bibiri, iramubwira ngo Feniya, kubw'iki kintu ukoze ndakugabira, ndakugabira, ndakugabira. Icya mbere ndaguha isezerano ry'amahoro iteka ryose. Ariko hari abantu bashaka gukomera Imana amashyi. Ndaguha isezerano ry'amahoro y'iteka ryose, kuko nshimiye ahambabazaga, uranesheje. Iyo Imana ikubonye urwanya icyaha, Imana iranezerwa. Imana ntishobora kunezerwa urimo urubaka etaje inaha imuhanga. Ibyo ni iby'inaha, uzatera ubwoba b'inaha. Ibyo ni ibintu by'inaha, utera ubwoba b'inaha, ukabuhitinga, ariko mu ijuru ntibashobora gukoma amashyi. Ariko iyo bakubonye unesha icyaha, iyo bakubonye unesha icyaha, abanyumvise haleluya, iyo bakubonye unesha icyaha mama, baravuga ngo we have, dufite, we have a daughter, we have a son, dufite umuhungu hariya hasi, dufite. Umugore hariya hasi, dufite umukobwa usa natwe, dufite umugabo usa natwe, ukoze ibintu nk'ibyo Yesu yari gukora ariyo kurwanya icyaha. Imana ibwira Feniyasi, iramubwira ngo kandi Feniyasi uranejeje ku buryo isezerano ry'ubutambyi ritazava mu nzu yawe. Mu nzu yawe hazavamo abatambyi iteka ryose. Abandi Abandi bazabakuraho bashingiye ku mpamvu runaka, ariko wowe uzaba umutambyi. Ndabona hari abantu bari kurunguruka, reka nongere nzamuke. Nabonaga hari abagira gutya. Imana yangize mugufi. Imana iranezerwa. Imana ikinezerwa ku muntu wafashe umwanzuro wo kurwana n'icyaha. Mu ntambara ndasana n'ibyaha, mfite umugaba n'umwami Yesu, nitubahaza mfite we, mfite umugaba. Ab'inyuma namwe muririmbe, n'umwami Yesu nitubahaza. Hari n'abandi bahungu bajya bankora ahantu, ariko se mwebwe mwabaye mute? N'abahungu Bibiliya yita bene reka bariko ko mwebwe ntabwo muba mubyumva. Gahogo murahari cyangwa mwe? Haleluya! Bene Rekabu ngari Imana yaramubwiye ngo Yeremiya, ni Yeremiya ihutana ikibindi cyuzuyemo byeri, ugenda ujya mu rusengero ujyana inzoga ibira, niba ari urwagwa, niba ari byeri, niba ntabwo biriya ntiyabivuze, yaravuze ngo ni inzoga ibira gusa. Ugenda umpamagarira abahungu ubabwira ngo Uwiteka yaravuze ngo nimunywe inzoga. Adapari ivuze ngo turababahoreye mugende munywe. Harimo hano baba n'ubundi baba kuko n'ubundi ejo bundi muri Covid hari uwayifasha ayishyira muri teremusi. Utinda ujijisha idini. Ubundi idini urubeshya ko ukijijwe rikakubeshya ko ujya mu ijuru. Iyo nsigamigani murayumvise. Utinda ubeshya idini ko ukijijwe rigatinda rikubeshya ko ujyayo. Kandi idini ni abana beza baraza bakakurimba ati twese tuzahurirayo kuri wa mugezi mwe. Turakuririmbira rwose, turakuririmbira, kandi uwo munsi uba woroshye. Wowe uroroha, niyo waba ufite ibiro 200, dushaka abasore beza bafite ibituza tukaguterura. Uroroha, ukoroha, amafaranga bakiri kuri Beka na Beneri na za Equity, uba woroshye. Uwo munsi nta muntu uremera, kandi uwo munsi nta muntu uzahagaze azaryamye. Haleluya! Twiyemera kuko duhagaze. Wihagararaho kuko ugihagaze, ariko hari umunsi utazihagararaho, uzaza hano uryamye. Ariko Yobu yaravuze ngo uwo munsi nubwo nzaba ndyamye, ibyiringiro byanjye nzabimanukana, nzabijyana no mu nda y'isi, nzaba ndi kumwe n'umuremyi wanjye. Aravuga ngo kandi uruhu rwanjye nirumara kubora, nzareba Imana yanjye, mfite undi mubiri. Halesoveregoria, nzamureba n'amaso yanjye, nzamwitegereza. Aravuga ngo umutima wanjye umazwe n'urukumbuzi, nzi ko umucunguzi wanjye ariho. Abizeye ko umucunguzi wabo ariho twese, haleluya. Ibihe ntibibamaramo imbaraga. Yo, nafashijwe twese, amen. Ibihe bizashika habamo ibahinduke, abantu benshi bazibagirwa rya jambo ry'imfatiro z'isi. Mwibutsa abasigaye begereye intebe, bitwaje intwaro zose z'ukuri, tuza wa musozi tuzamuke, tuzamuke kuri wa musozi we. Iramubwira ngo Eliya uhanuye ibintu bikomeye, ariko Nzakubeshaho. Genda ku kagezi Krete ngo kaza gukama. Hanyuma Imana imwohereza Sarefati, ariko ngo igihe kigeze Imana yamubwira ngo igihe wahanuye cyashize, wongera usubire mu Bisiraheli. Ndashaka gukura Abisiraheli mu rungabangabo. Abaje gusenga twese amen. Eliya asubirayo. Nasomye urugendo yakoze ahura n'umugabo witwa Obadiya. Obadiya ngo yaramubonye aramubwira ngo yewe Eliya muntu w'Imana, umwami yashyizeho intasi zigushakisha mu bihugu byose, uri ku rutonde rw'abantu bashakishwa ngo bapfe kuko bateje Isiraheli ibyago. Dore abagore basigaye barya abana babo, ntiwamenye ibyabaye inaha. Inzara yarateye, dusigaye dutunzwe n'amahurungura, abo ni abakire n'ibihanga by'indogobe, abandi barashobewe, inzara iratumaze. Umwami aragushaka agakwice. Arambwira ati humura, agenda umubwire ngo nagarutse, umubwire ngo ndamushaka, duhure ku musozi Karumeli. Bantu b'Imana, mujye mwigirira icyizere. Yaturokoye urupfu rukomeye rutyo. Yaturokoye urupfu. Yaturokoye urupfu rukomeye. None uyu munsi iracyaturokora. Ahabu ngaza guhura na Eliya. Ngaho abonye Eliya aramubwira ngo niko wa mugome we, wa mugabo mubi we, niwe wateje Isiraheli ibyago. Eliya ngaramureba, ariko abagabo ni ibitangaza, umugabo w'igitangaza. Aramubwira ngo ntago ari njye nateje inzu ya Isiraheli ibyago, ni wowe n'inzu ya so. Ahabu ateye ati sawa. Eliya ati nta n'ibindi bintu nshaka ko turenzaho, tugende ku musozi Karumeli. Uyu munsi Imana nyamana iraza kugaragara. Imana ifashe muri iyi Gahogo week, Imana nyamana izagaragara. Imana izabiyereke, Imana nyamana izagaragara. Cyane cyane ko hari ibibyiyitirira. Natekereje impamvu mwateguye insanganyamatsiko, nsanga Umwuka Wera yarabonye ko hari ababyiyitirira. Ngo bahurira ku musozi Karumeli, abahanuzi ba Bayali na Ashera 450. Ariko sinava hano ntavuze kuri iki kigirwamana Yezebeli yazanye cya Ashera. Ntabwo nahava ntakivuze. Muzi iki kigirwamana icyo cyavugaga, icyo cyasemborizaga, ngo cyatangaga ubwiza mu Bisiraheli. Ngo cyari ikigirwamana gishinzwe gukesha abantu, cyane ku bagore. Burya gusiga inzara amaverine niho biva. Kwisiga amaruje sinzi uko babyita, niyo bituruka. Ngo cyari ikigirwamana gitanga. Muzasome Bibiliya. Muzasome Bibiliya neza. Muzasome Bibiliya neza. Yezebeli apfa. Yezebeli apfa. Imbwa zaramuriye zisigaza intoki, zisigaza umutwe, zisigaza n'ibirenge. Impamvu muzajye kwibaza muri Amerika y'Amajyepfo. Abanyumvise amen. Ngo cyari ikigirwamana gitanga ubwiza. Igihe mwacupiriye babahoza mu bitambaro, mujye musirimuka, mujye mwisiga, mujye mwikoraho, muke barabacupije, mujye muzamuraho gake, mwaracupiye, mujye muhuza agakiza n'igihe. Yezebeli aravuga ati nzarambagizwa ryari n'izo rumbiya? Nta makuru mufite. Yezebeli yigisha Abisiraheli kurimba, abantu bakajya baza ku ruhimbi bameze nk'abibagiwe kwambara, umuntu akaza ameze nk'uwambaye robe donu. Abaje gusenga haleluya, amahoro abe muri mwe. Biranga. Muzasirimuka ryari se? Kabizirika. Muzasirimuka ryari se? Yezebeli ikigirwamana Shera cyari gitanga ubwiza. Batangira kwiga imyambarire yabo mu isi, bararimba koko, baca mu mubiri ariko badakeye mu mwuka. Imana irumirwa. Batangira bisiga za mukorogo, Hano baba ibyatsi, aha baba ubururu, aha baba umukara, bamera nk'udukororombya. Yezebeli arabwira ati nimujya mu birori, mujya muryoshya, mu gitondo mwambara imikenyero, nijoro mujye muri resebusiyo mwambara amakanzu asatuye. Uwo ni Yezebeli wazanye impinduka mu itorero muri Isiraheli. Nako mu Bisiraheli ntabwo ari naho. Ubu ni Yezebeli wo muri Isiraheli, atazagira umuntu umbeshyera. Ntabwo ati mujya musirimuka, mujya musirimuka. Imana ibwira Eliya, irambwira ngo ndi kumwe nawe, ndagushyigikiye Eliya muntu wanjye. Ku musozi Karumeli ngo abahanuzi ba Bali na Ashera ngo birirwa bahamagara biranga, barahamagara biranga. Eliya ngo abonye bananiwe ngo bitemaguye, amaraso ari kuvirirana, ngo arabashinyagura, arababwira ngo Imana ahari yazindutse, yaba yagiye mu kindi gihugu nimuhamagare cyane. Ariko izabo zifite amatwi ntizumva, zifite amaboko ntizikora, zifite amaso ntizireba, ariko iyacu ifite amaboko, ifite amaguru iragenda, ifite amaboko irakora, ifite amatwi irumva. Munyikirize haleluya. Iyacu irakora. Bwira mugenzi wanjye iyacu irakora, mubwira ngo iyacu irakora. Yo irakora, irakora mushumba we, iyacu irakora, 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 irakora. Gahogo mwe irakora, iyanyu irakora, irakora, yacu irakora. Arabwira ngo rega hari icyo mutari muzi. Babanza gusana igicaniro, ngo aragisana ashyiraho amabuye, aragisana ashyiraho byose, aragisana igicaniro ashyiraho n'akarusho. Arabwira ngo nimumenemo amazi, mutagira ngo navumbitsemo umuriro, mumenemo amazi. Ngahamagara Imana, arabwira ngo Mana ya Aburahamu, Mana ya Isaka, Mana ya Isiraheli, uyu munsi nibimenyekane ko ari wowe Mana. Uyu munsi nibimenyekane, uyu munsi nibimenyekane, uyu mugoroba bimenyekane, muri Gahogo wiki bizamenyekane ko Uwiteka ari we Mana. Iri jambo twasomye rero, Ahabu ngo yaratashye atekerereza umugore we Yezebeli ibyabaye. Arambwira ati yewe shu, ati shu, ndati karame shu, atuzi ibyabaye ku musozi Karumeli. Ati we nasibye amateraniro. Ati se byagenze bitatu, uzi ibintu byabaye. Ati kakagabo twahuye none se kameze nk'atati ntuzi ibyabaye wowe, kwa kundi kari kameze kera n'ubu niko kameze. Hari ijambo Pawulo yabwiye Abakorinto, kanongere manuke. Yarababwiye ngo umuntu wacu w'inyuma arasaza. Yaravuze ngo umuntu w'inyuma arasaza, ngo ariko umuntu w'imbere ngahora ahinduka, ari updatinga buri munsi kubera imbaraga z'ijuru. Umuntu w'inyuma arasaza, umuntu w'inyuma azana iminkanyari, wamusiga fondote ntimufate, agatangira kunama. Ariko kuri twe abizera, numva nasabira Yesu amashyi. Umuntu w'inyuma arasaza, ariko umuntu w'imbere arushaho kuba mushya, aba mushya. Nicyo gituma tudacogora, kandi nubwo umuntu w'inyuma asaza, umuntu wacu w'imbere ahora ahinduka mushya. Nicyo gituma tudacogora, kandi nubwo umuntu w'inyuma asaza, umuntu wacu w'imbere ahora Elizabeth Goria, ahora we ahora ahinduka mushya, ahora we ahora ahinduka, ahora we ahora we ahora ahinduka. Gahogo muririmbe wa ahora ahinduka, ahora turirimbe twese, ahora ahinduka mushya, ahora ahinduka mushya. Haleluya. Afite se mushya kadatunzwe n'akawunga. Yabura kuba mushya gute se katarwara mambaga, niba ari mambaga, niba ari ibiki? Yabura kuba mushya gute se katarwara coronavirusi? Yabura kuba mushya gute se ko kanseri itamugeraho? Yabura kuba mushya gute se katarwara diyabete? Yabura kuba mushya gute se katarwara amaso n'igifu? Ahora ahinduka, ahora ahinduka mushya, ahora ahinduka, ahora ahinduka mushya. Atunzwe n'amagambo yose ava mu kanwa k'Imana. Cyangwa mukanyumva, ahora ahinduka mushya. Ibihe birashira ariko we ntashira, kuko angana na nyir'ibihe. Aramubwira ngo yishe abahanuzi bacu 850 bose, abarangirije hano epfo ku kagezi. None ngarutse njyenyine, ubu ntajya. Ngo Yezebeli arakara umujinya w'umuranduranzuzi, ararahira ati ndahiye Imana zanjye jyewe Yezebeli, ubugingo bwa Eliya nintabuhwanya n'ubw'abahanuzi n'Imana zanjye zizaba impore ndetse bikabije. Yo arahira mu izina rya Bali na Ashera, ibigirwamana ntacyo bimaze, Imana rurema niyikomeye. Abaje gusenga haleluya, abaje gusenga haleluya. Bibiliya iravuga ngo amutumaho, ngo yohereza urwandiko rumutumaho. Eliya ngo yumvise ijwi rya Yezebeli n'ikinagendereye icyatumye Eliya yiruka akagenda, kandi ari wa mugabo wakoze bya bintu byose. Ngo yumvise ijwi rya Yezebeli ngo ariruka aragenda, ngo agenda urugendo rw'umunsi umwe, ngo agera mu ishyamba rinini ngo ryari ririmo igiti cy'umurotemu, ngo araharyama abwira Imana ngo Mana, ndabizi ko Yezebeli ari kungenza, ibyo nakoze byose bihindutse ubusa, ndashaka gupfa, ndashaka gupfa, indirimbo naririmbye zose ntacyo zimaze, Yezebeli aranshaka, amafaranga yose natanze apfuye ubusa, Yezebeli aramvugishije, ndamwumvise. Ariko umva ukuntu umuririmbyi yaririmbye mu ndirimbo zo gushimisha, yararimbye aravuga ngo bene uwo ntazacogozwa n'inshamugongo, ntabwo azacogozwa n'inshamugongo, abasimu nibo baza, abansi be bose munsi irahise. Abwira Imana ngo ndashaka gupfa, Imana iravuga ngo nta gupfa, icyo urindirijwe gukora nicyo gitumye ukiriho. Kansubiremo aka kantu, icyo urindirijwe gukora. Pawulo yandikira Abefeso yarabwiye ngo turabe Imana yaremye, ituremeye imirimo myiza muri Kristo, ngiyi Imana yateguye kera kugira ngo tuzayigenderemo. Itaruzura Joseline ntaho yajya, niyo wajya Tanzania gucisha amahembe, niyo wajya Nigeria, niyo wajya mu barozi bakomeye, itararangira ndacyariho, itararangira uracyahari. Umva ukuntu umuririmbyi yaririmbye avuga ngo Yesu databuja nzamukora nacogora, ngwishe ubuntu n'urukundo mfitiye, maze imirimo yo mu isi ajyama ninyirangiza azantumaho. Ntashobora kuntungura aranyubaha, ntashobora, aranyubaha azantumaho. Aranyubaha azantumaho, azampereza invitation, azambwira ngo mwana wanjye ngwino winjira mu munezero wa sosobusha, azampamagara, azampamagara, azampamagara. Nta mahembe yampamagara, Yesu niwe uzampamagara. Kosibiria Helesana Meregoria Sai. Nta n'isasu ryamamagara, Yesu niwe uzampamagara. Niyo mpamvu mu mihoro wanyuze muva muri wowe azampamagara. Abo yashimye ko imihoro ibabera igare bose yarabahamagaye, ariko abandi tuyinyuramo. Ijwi ryanjye ryatakiye kure, ngira ubwoba ko nawe ubasha kunyumva, maze Yesu anyumva vuba nk'umuntu urangururiye mu mpinga y'imisozi arantabara, maze Yesu anyumva vuba umuntu urangururiye mu mpinga y'imisozi azaguhamagara. Niyo mpamvu wajyanye n'abandi kubyara, abandi agakoresha ijwi ribahamagara kuko bari bashyitse bakagenda, ariko warakubwira ngo taha, subira muri Gahogo ujye kuririmba, subira muri Betesida ujye kuririmba, komeza uyobora amateraniro. Harabizi ko impanuka zaje zitwara abandi, avuga ngo wowe baho, azaduhamagara. Haleluya, azampamagara. Ntashobora kuntungura, dufitanye gahunda nziza. Abanyumvise torero munyikirize haleluya. Azampamagara. Oya, ntashobora kunyohereza convocation nk'ikiraro, ni invitation. Ijuru riratwubaha abakiranutsi, ijuru ryubaha abakiranutsi. Nta convocation yanyoherezaho nkuhamagara indaya, ntibibaho, cyangwa uhamagara igisambo cyananiranye. Azanyoherereza invitation, abwira Umwuka Wera ngo banze umutunganye neza, agere hano ari ku rugero rwa Kristo. Azampamagara. Niyo mpamvu atari rimwe atari kabiri yanyijije, nuko imirimo itaruzura. Ariko imirimo yuzuye niyo naba nkiri umukobwa mfite n'amasezerano y'ubukwe, ibyo birarangira, ukamanuka akaguhamagara, ugasanga umukwe mukuru ari we Kristo. Araguhamagara uri kubaka etaje utarayitahamo. Hari n'abazahamagara bafite mariage kuwa gatandatu bari bavuye mu murenge uyu munsi. Hari ibintu Yesu azaza agasanga bitaruzura. Ashobora kuguhamagara uri kugisa ufite amatsiko yo kureba umwana ugiye kubyara, akakubwira ngo ngwino ntuzamurera nzamwirerera. Arahamagara. Imirimo nishira azaduhamagara. Abanyumvise haleluya. Eliya araryamye arasinziriye, ngo ijuru riramutekera. Ijuru rijya riteka, riramutekera ibiryo by'ijuru, ngo bizanwa na marayika. Marayika Imana yamubwira ngo ihute ujye ahantu mu ishyamba munsi y'igiti cyitwa umurotema, hariyo umugabo uri kunsaba gupfa kandi si igihe cyo gupfa. Mushyira ibiryo, mushyira amazi, anywe ku mazi yo mu ijuru, anywe arye ku byo kurya byo mu ijuru, yongera asubiremo imbaraga. Imana yarabatekeye muri Gahogo wiki. Imana yaratetse. Arazavuga ati yewe byuka, barantumye, byuka urye kandi unywe, dore imbere yawe urugendo rurakomeje. Ngo arabyuka arya ku gatsima ka marayika, anywa no ku mazi, ashyira ku musego ariryamye. Imana ibona ntibyuzuye, ngo marayika agaruka ubwa kabiri, arambwira ngo ngera ubyuke urye kandi unywe, urugendo ruragukomereye. Imana yaje kubyutsa. Abanyumvise twese amen. Hari imbogamizi rero Umwuka Wera yamishuriye zishobora gutuma umuntu abyutswa ariko ntabyuke, agakomeza kwiryamira. Imbogamizi ya mbere ituma abitorero babyutswa ariko ntibabyuke, imbogamizi ya mbere ni uko Satani yazanye isi mu itorero. Yazanye isi mu itorero, nabivuze uko Yezebeli yazanye ibyaha by'Abasidonikazi muri Isiraheli. Muri uku kuzana isi mu itorero hari utuntu Yesu yamishuriyemo nka dutatu. Icya mbere ni uguhuza agakiza n'iterambere. Guhuza agakiza n'iterambere. Iterambere ririmo ibintu byinshi, ririmo ama social media, ririmo za entertainment, kwishimisha, ibirori bidashira bya buri munsi. Abantu bakajya mu birori habaye n'igaburo ryera, ariya mazi n'umutsima Eliya yahawe. Yesu yavuze ngo umuntu ntatungwa n'umutsima gusa, ahubwo atungwa n'amagambo yose ava mu kanwa k'Imana. Utariye Yesu ntushobora kuramba, agakiza karakunanira, kuko kurya ijambo rye bingana no kumurya. Niko yabwiye abantu, yarabwiye ngo erega mwe kuza gushaka imitsima n'amafi gusa, ibyo nagaburiye abantu ejo hashize, ahubwo urya umubiri wanjye akanywa amaraso yanjye, haleluya, azaba ari ku gihagararo cyiza cyanjye cyo kunesha isi. Baramubaza ngo none se turakurya dute, biragenda bite? Ko biri kose abari aho muri iryo teraniro baravuze bati rero niyo twakubaga ntiwadukwira, turarya amanose, turarya turakurya hiki. Arabwira ngo erega amagambo amvamo niwo mutsima. Imitsima mwariye ejo yanyuze mu kanwa ijya muri appareil digestif iragenda, ariko urya umutsima nzamuha, ibyo kurya byanjye ntibinyura mu kanwa, ibyo kurya byanjye binyura mu matwi. Twese amen. Ibyo kurya byo mu ijuru ntibimeze nka bya bindi turya mu rugo, binyura mu kanwa bikamanuka bigakora umurimo wabyo mu mubiri. Oya, ibyo kurya by'ijuru bica mu matwi bikinjira mu mutima. Niyo mpamvu Dawidi yavuze ijambo rikomeye, yaravuze ngo numvise ijambo ryawe ndaribika, kandi nibika mu mutima. Umwanditsi w'imigani yaravuze ngo rinda umutima wawe kuko ari iby'ubugingo bigira gute bikomoka. Ijambo rya Kristo ryinjira mu matwi rikajya mu mutima, rikinjira mu bugingo, rigatanga impinduka. Abanyumvise twese amen. Kwinjiza isi mu itorero bigendanye n'iterambere byatumye abantu babyutswa ariko ntibakanguka kubera uburemere bw'isi. Isi iraremereye ku buryo udashobora kuyiteruza ngo uyishobore udafite ijambo rya Kristo. Abanyumvise amen. Iterambere harimo n'ibintu byinshi bigendanye n'iterambere. Iterambere si Imana yanjye, ko twese twabaye abaterambere. Ariko Yeremiya asenga yaravuze ngo tugarure ibihe byacu ngo bibe nk'ibya mbere. Munyikirize haleluya. Tuba abakristo bagendana n'iterambere n'ibyo ukore byose ariko mukishijwe. Icya kabiri gikomeye Mwuka Wera yamishuriye gituma itorero rikangurwa ariko ntirikanguke, nuko Umwuka w'Imana cyangwa se impano z'Imana zabaye nk'izitwikirwa n'igitwikirizo. Bibiliya iravuga aho Umwuka w'Imana atari abantu, kandi mutandukanye Umwuka w'Imana no gutitira, ibyo si byo. Ko n'abarwaye malaria bagira gute? Tandukanye Umwuka w'Imana no kwerekwa no guhanura, si byo, kuko Umwuka w'Imana arangirira mu guhanura yaba ari muto. Abanyumvise amen. Tandukanya kugira Umwuka w'Imana umutandukanye no kumva umuntu akubwiye iravuze, si ibyo. Kuko Umwuka w'Imana ntagendana n'impano gusa, agendana n'imbuto ze. Twese amen. Ibi ngibi ira paracetamol amodiakin ibi bikanga bina ibi mubona bikanga bina. Ariko ahantu Umwuka Wera ari ni igihe uzagera ahantu ukeneye gutanga imbabazi ukazitanga nta ngingimira. Umwuka Wera akakubwira ngo urubuto rw'imbabazi ni urubuto rumvaho, rusorome urutange. Ibyo birenze gutitira. Rero murahari abaje gusenga haleluya. Ni igihe umugabo nk'aba agera imbere y'umugore akabwira ati sheri nacumuye nababaye, apana kujijisha uzanya envelope yuzuye dejiga, ngo nijyana ngo dejiga ngo sheri wanjye ngo ndabizi kazikunda, kandi ngo ngewe ngo ndi umuntu utasaba imbabazi ngo kameme so bashobora kunsuzugura bakanca amazi. Oya si ibyo. Umwuka Wera arakubwira ngo gabanya amarere, ugabanuke, umanuke, utange urubuto rwitwa gusaba imbabazi. Ibyo biruta ibi rero. Ubwo si ibyo. Abanyumvise haleluya. Mwuka yabaye nk'uzimijwe mu bantu, apana mu itorero kuko itorero ni rizima. Yabaye nk'uzimya bamutwikirije ikintu kimeze nk'igitwikirizo, dusigarana gushaka impano ariko imbuto zirabura. Haba nakishimira kubwiriza cyane no kugira izina rikomeye mu gihugu, nkamenyekana mu isi nkaba umustar, ariko imbuto ntazo. Tukishimira gukora ibiterane bikomeye, tukagira itorero ryiza cyangwa idini ryiza, ariko Yesu adahari. Reka mbabwire itorero, Satani ashobora kwigana impano ariko ntashobora kwigana imbuto. Yo ndumva munyumvise, ndumva muvuga ngo ntashobora kwigana imbuto. Ibyo bintu byaramunaniye. Urubuto rw'amahoro ntarwo agira, ateza impagarara. Urubuto rwo kwihangana ntarwo agira, ntabyo agira, ariko Umwuka Wera. Haleluya! Kwirinda Satani ntiyabikwigisha, ntibibaho, ariko Umwuka Wera arakubwira ngo irinde, nzakugirira neza. Irinde, ihangane, nzabana nawe. Ibyo rero byarabuze. Abantu bashaka kuzamura ikigero cy'impano kuruta uko bazamura ikigero cy'imbuto. Kubakangura rero bimera nko gukangura intumbi. Ni babandi bisinzirije, ariko Imana ishimwe, marayika yazanye umutsima n'amazi. Abanyumvise twese haleluya! Marayika yazanye umutsima n'amazi. Mugira ngo se sinsoje? Aka gatatu katumye abantu b'Imana basa n'abasinzira, basinzira munsi y'igiti. Gukunda impiya n'icyubahiro. Impiya kashi icyubahiro. Itorero ry'i Korinto Pawulo arihugura, yarihuguye kuri ibi bintu. Yarabwiye ngo iyo tubabona muri kwigaburo ryera, niko yahuguye ab'itorero ry'i Korinto, ngo abakire bicara ukwabo. Abakire bafite ama etaje bicara aha, abafite Land Cruiser bakicara aha. Ubwo ni mu gihe cya Pawulo n'i Korinto, ntabwo ari hano. Mutazaneza ni Korinto. Abafite V8 ubwo ni V8 bicaraga aha, abagore bambara bazerishe bakicara aha, abambara superi za 400 bakicara aha, kandi bakabategurira n'ibyabo kwigabura. Bati bara n'abakirisha dukora fundraising bazatanga menshi. Ariko n'itorero ry'i Korinto ntabwo ari irya hano. Harabwira ngo yemwe mw'Abakorinto mwe, nasanze mwibanze ku by'idini cyane. Nasanze mwibanda ku by'idini cyane. Abakire bicara ukwabo, n'abakene bo hagati bakicara ukwabo, n'abahanya bakicara hepfo iriya. Harabwira ngo kandi iyo mwasangiye ibisigaye mubijyana mu ngo z'abakire. Kubwo gukunda icyubahiro. Yakobo yandika yaravuze ngo yemwe torero, nimubona bambaye imyenda ihenze y'imihengeri n'imihemba ihenze, mujye mubaringaniza n'abambaye Londoni, kuko bose bizera umwami umwe. Ukunda icyubahiro, nkomera amashyi ndaje. Wowe ntabwo ari njyewe. Mutaneza Yesu. Nkomera amashyi ndaje. Ukunda icyubahiro, ariko nyiri icyubahiro ni Kristo. Pawulo yamuvuzeho avuga ijambo rikomeye, ariko kandi simbabuje kubaha abo kubahwa, kuko urwo rubuto narwo ni rwiza kurwera, ariko byose bibe kubw'icyubahiro cya Kristo. Abanyumvise twese haleluya! Abanyumvise twese haleluya! Nabwiye abantu ngo hejuru harashize, kuko Imana ihemba Yesu ngo yamuhaye ibintu bibiri. Yarambwiye ngo mwana wanjye uranejeje, uncunguriye itorero, ndaguhemba ibintu bibiri. Icya mbere ndaguhemba izina riruta ayandi mazina yose. Ubwo murumva hejuru hatarashize. Icya kabiri, amavi yose ayabakomeye n'ayoroheje bose azajya apfukama. Uzakenera serivisi wanjye natanyura muri wowe ntaho tuzahurira. Icyubahiro cyararangiye, Yesu yakimazeyo. Kiraguhereza ngo inaha tuguha amashyi, ariko ubundi yarakirangije, yaragitsindiye, yatsinze urupfu, yatsinze Satani, yatsinze kuzimu, yacunguye itorero, ni umwami w'abami. Amashyi menshi kwa Yesu, ni umwami w'abami, arakwiriye guhimbazwa, arakwiye gushyirwa hejuru. Twatundirera duhaho, akaduhaho, akatuvunguriraho. Ni nka gatonyanga mu nyanja bati akira Joseli, akira, akira, ndaguhaye nawe, akira ayobora korali, akira, utazavuga ko nakwimye, akira, akakuvungurira, akakubwira ati kandi nabwo nutakigendamo neza tuzabibarana. Ngiye gusoreza ku mugabo umwe wagishatse, Imana iramubwira ngo narakimaze, ntago naguhaho. Abaje gusenga amen, abaje gusenga haleluya. Byuka urye kandi unywe kuko urugendo rugukomereye. Nebukadinezari uyu yaricaye aravuga ati njyewe Nebukadinezari sha ndakomeye, niyubakiye Babuloni, ndi umugabo. Akarudaya mwese munkomera amashyi, ndarenze. Akarudaya bose bati ni ukuri urarenze. Imana iramubwira ngo icyubahiro narakimaze wa mugabo. Imana ihita ikora ku bwonko, iramubwira ngo umanutse hariya hepfo muri stage imyaka 7 nishira uzagaruka. Nebukadinezari yavuye mu ishyamba avuga ngo Imana yo mu ijuru niyo Mana yonyine, niyo ikwiye kubahwa, niyo ikwiye gushyirwa hejuru. Icyubahiro ni icy'Imana, natwe abo yagihaye tujye twibuka ko yakiduhayeho ariko ntiyakitumariye. Ibyo rero bitumye abantu bakangurwa ariko ntibakanguke kubera ko bakunze icyubahiro. Abo yagihaye nanjye ndimo ndagifite, yamvunguriyeho akavungukira kangana n'igitonyanga cya serumu. Nkwiriye kugenda gake nkibuka ko icyubahiro ari icya Yesu. Abanyumvise twese amen. Kurya umutsima ariwe jambo ry'Imana nibyo bizagukangura, no kunywa ku mazi ariyo Mwuka Wera bizagukangura. Yewe usinziriye we kanguka, Kristo abone uko akumurikira. Duhombeke amaso yacu. Wasinzirijwe n'ibiki? Mbese isi ntiyakwinjiyemo kandi wari ukwiye kujya mu isi gutanga umucyo? Ibihe ntibyakumazemo imbaraga z'umutima? Ko wakoreshejwe ibikomeye se none ukaba ugeze munsi y'igiti cy'umurotemu wisabira gupfa, kandi amaboko y'Imana ariyo yaguhaye gukora bya bindi. Byuka urye umutsima ariwo jambo ry'Imana, kandi unywe ku mazi ariyo Mwuka Wera, uragwiza imbaraga z'umutima, uragira imbaraga z'umutima. Yewe usinziriye byuka, Kristo abone ukakumurikira, uve mu mwijima w'ibyaha. Ibyaha byica umuntu w'imbere, umuntu w'inyuma agakomeza akabaho, ariko umuntu w'imbere yarapfuye kera. Ariko uyu munsi marayika akuzaniye amazi, akuzaniye n'umutsima ngo wongere urye kandi unywe, ukomeze urugendo. Niba uri muri iri teraniro wumvaga nawe uryamye, uri munsi y'igiti cy'umurotemu wisabira gupfa, bwira Imana ngo Mana wohereze umutsima wawe kandi umpe ku mazi amara inyota, nanjye nkweho nshira inyota, kandi Umwuka Wera arabishoboye kubigukorera. Zamura ikiganza cyawe niba wumva ushaka guhembuzwa umutsima uvuye mu ijuru, ushaka guhembuzwa amazi avuye mu ijuru, zamura ikiganza cyawe. Amazi yo mu isi ntamara inyota, imitsima yo mu isi ntimara inzara, ariko amazi Yesu azaguha azakumara inyota. Niko yabwiye Umusamariyakazi, arambwiye ngo unywe amazi nzamuha ntazongera kugira inyota ukundi, kandi urya ku mutsima nzamuha ntazongera kugira inzara. Nawe utarakizwa wumvise inkuru za Yesu, ariko uyu mugoroba ukaba ufashe umwanzuro. Hari umwanzi wawe uzerera kandi arashaka kukurega ku mwami wawe, ariko uyu mugoroba wizere Yesu, umubwira ngo ndakwiringiye, nizeye ijambo ryawe, ndashaka kuba umwana w'Imana. Uzamura ikiganza cyawe. Itara riri kumurika mu maso, ntabwo ndi kubabona niba hari uwazamuye ikiganza, ariko ndabizi ko hari protokole. Niba ushaka kwakira Yesu muri uyu mugoroba, umwami akamuhembuza amazi, Tukamuhembuza umutsima, azamura ikiganza. Ushaka kwakira Yesu yumvishe inkuru y'agakiza, akavuga ngo nanjye ndashaka kwakira ubutumwa bwiza, ndashaka kuba umwana w'Imana. Protokole mubafashe niba bahari. Amatara agiye bari kunshana mu maso, ntabwo ndi kureba neza. Umuntu wa kabiri ni umuntu wagize intege nke, asinzirira munsi y'igiti yisabira gupfa. Ariko uyu mugoroba nawe Yesu arashaka kukubyutsa, akaguhereza imbaraga, ukagira imbaraga muri iyi si igoye. Imana ibamugisha niba bahari. Protokole mumfashe, nababonye abazamuye ibiganza mubafashe, mujye mubageraho mubahagurutse. Reka tubinginge muhaguruke ahari muri kunyumva, tubinginge kubw'imbabazi z'Imana, mutere intambwe muze hano. Kunanirwa bibaho, umuntu ajya ananirwa kandi yarakoreshejwe iby'imbaraga, umuntu ajya ananirwa kandi yararirimbye indirimbo nyinshi, umuntu ajya ananirwa kandi yarabwirije, umuntu ajya ananirwa yarabaye mu materaniro menshi, umuntu ajya ananirwa yarabaye aho abantu bahanura, umuntu ajya ananirwa yarabaye mu iteraniro ririmo aberekwa n'abarondora, akananirwa agakora ibyaha by'abapagani. Ariko uyu mugoroba wizere Yesu urakira. Imana ibaha umugisha, Imana ibaha umugisha kubwo kumvira ijwi rya Yesu. Imana ibaha umugisha. Ngwino ku isoko ngari nziza, Yesu Amen. Twakira umushumba abatuza amagambo y'agakiza, kandi niba hari n'undi usigaye ntabwo twihuta, turagutegereje ngo uyu mugoroba nawe umwe kuri aya mazi amara inyota, ujye kuri mutsima utera imbaraga. Muramuke gato turebane turabaze. Urusanzwe ukijijwe ukaba wari waraguye, wowe usanzwe ukijijwe nawe wari waraguye, wari usanzwe ukijijwe, wowe wari usanzwe ukijijwe cyangwa ugiye kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza bwa mbere? Wari usanzwe ukijijwe, reka dukomere Imana yacu amashyiga izi ntama rwayo, kandi Imana ibaha umugisha. Niba mugarutse murajya amatorero mwari musanzwe mukirijwemo, cyangwa se niba ari ahangaha mwasengeraga, muzatwegera tubaganirize, tubabwire mugaruke mu nzu y'Imana. Yesu aduhane umugisha. Reka tubasengere rero. Turagushimiye Mana yacu, turaguhimbajije kuri Imana ishobora byose. Gushimiye ko bene data bashiki bacu bataguye mu nzira ngo barapfuye bari mu byaha, kandi Satani we yashaka kubagira umuhigo, niyo mpamvu yabagushije. Ariko kubw'ijambo rye muri kano kanya bari barasinziriye munsi ya kiriya giti cy'ibyaha birenze ibishoboka byose, ariko ngushimiye ko bagaruye mu nzu.